muraho mwongeye kwirwa bakunze wo Muzika TV nk'ibisanzwe muri kumwe na Nate. Uyu munsi tubafitiye makuru gisesha uko ari bombori gusa. Umunsi turatangirana n'amakuru ari kuvugwa muri Nigeria ku byamamare byabo. Hanzikazi Tiwa Savage yatangiye kwikoma abafana nyuma yaho bamwokeje igitutu, nyuma yaho ashyize hanze video ari koga, navuga ari kogera hanze. Ni video yavugishije abantu cyane isa nkaho yatumye abafana be bamwikoma ngo uri umukecuru, ujye umenya imyaka yawe n'iki. Uyu muhanzikazi Tiwa Savage w'imyaka 40 agiye kubasubiza yabasubije nyine nawe akubitira mu iva avunagura. Aho yagize ati jewe niyamya abaturage bo muri Nigeria ndetse n'abandi bantu bakomeza kubreminga imyambarire yanjye, ati ku myaka yanjye sinemereye kwambara gutya. Aha Tiwa Savage aho bamushinjaga ko na mbere y'uko iyo video ijya hanze akunda kugaragara yambariye utuntu turi sex, ukuntu yambaye ubusa. Umuco nyarwanda tuyita ubusa buri kuko ntabwo wambwira ko nk'iyo video yari yambaye akantu k'akanuza isutiya n'akantu ko hasi nyine gahisha hasi nyine. Urumva agirana ibibazo nyine n'abafana mu makomenti, ahita abikoma nyine ababwira ati se nimba Beyonce mu bahanzikazi dungana mu myaka abyambara muri Kongo jewe mu Nigeria ngo mukaba arije mwibasira, urigiye mukavuga mumvugiriza induru, ibyo ngibyo byo ni nyabaki. Aha ngaha nyine yarimo arabikoma biyamati mwe mugabanye gukomeza kumvugaho cyane. Nibyarangira aho ngaha n'undi mufana wahise amwataka kuko ariko n'ubushize umwaka ushize hari habayeho umufana igeze kumubaza ati se kubera iki utarongorwa. We yabasubije ko ataraba ready yo kwinjira nyine mu rugo nyine muri mariage, ngo wenda akora ubukwe just nk'abandi bantu, kuko ngo nta mugabo yari yabona nyine ufite energy mu buriri, energy bed, niko yivugiye. Nyine abahura nabo bose nyine abona nyine nta n'umwe ushobora kumuhaza, ari ayo mpamvu ngo avuga yuko nyine akomeje gutinda. Urumva akomeje gutinda ataraza. Umurezi nayo ngo akoresha Heineken uruganda rw'abandi kandi ubundi nkabura Heineken adukoreye inzoga zifite amavide angana nk'ijage kuko harimo abakobwa bahita bagumirwa. Tugaruke kuri Tiwa Savage bwavuga ngo ajya akundana n'abahungu benshi bafite amafaranga, iyo ari nabo yarushaga amafaranga, ariko bagera hahande nyine hamwe bahabera intambara y'abantu babiri, agasanga nta n'umwe ubashije kumuhaza ibyifuzo bye ngo bigere ku ndunduro. Ubwo rero namwe murumva abafite agatuza nababwira iki, Tiwa Savage ari ku isoko, umushatse mwagerageza namwe amahirwe mukagira. Tugaruke kuri Offset n'umugore na ex wife we Cardi B, aho Cardi B amushinja kuba Offset yaranze gusinya ku mpapuro za divorce ngo batandukane byemewe n'amategeko. Kuko ubu ngubu Offset ari kuba ukwe na Cardi B akaba ukwe, ko mu mwaka ushize Cardi B yarimo aramushinja kuri live ya Instagram, yarimo aramushinja ko Cardi B nuza Offset atajya afata inshingano z'abana biwe nyine ngo abiteho nk'uko mbere yabikoraga, yatezutse ku nshingano ziwe. Aho amushinja ko kuri Noheli atigeze aza gufata abana ngo bajye guhavinga fan nk'abandi bana, ubwo Offset yaribereye mu bindi bintu byiwe mu tubyiniro tumwe na tumwe. Aha ngaha Cardi B ajya nanyobera ukuntu mane rimwe kuri X aravuga ati ngo jewe ngo
ngo Offset simukeneye, ngo urabona ngo araza ngo niyita ku bana biwe. Ariko nyuma yaho ngiye kumva nongera nsoma indi nkuru ivuga ngo Offset ubwo ngo yasuye abana biwe ngo amukonvata ubwonko ngo ku buryo ngo abashobora no gusubirana nawe bigenze nango uko ngo naye ngo yumva nabi iyo babashije guhura bituma ayumva ukundi kuntu nyine akaba yakwiyumva nabi. Ubu ngubu ubwo tuvugana we na Offset ntago bameranye neza nk'ibisanzwe, bamaze igihe batari kuvuga rumwe. Bo bushize katurebe bushize ikinyamakuru cyitwa Hip Hop Goats cyo muri Amerika nabonye cyagiye kivuga ngo tumwe mu tuzi abaraperi bagiye bakora mbere yuko baba fame. Izi nguru nazo ziba zanyishe byatari z'aba bantu, aho nababwira ngo nk'urugero ngo Nicki Minaj aho bavuze ngo yahoze ari waiter nyine akoraga mu kabari k'ahantu, akaba nanacuruzaga amayinite, yari agent apo muri phone mu mujyi wa New York. Noneho Eminem we bavugaga ngo aho yakoraga yari umutetsi, akaba yaranozaga amasahane mu karogi kitwa Gilbert. Urumva Gilbert nawe bamukoreye publicité nyine, urumva yakoresheje umuntu umustar. Urumva Gilbert agiye kubona abakiriya benshi. Umuraperi Lil yahoze akora muri McDonald's acuruza ibintu by'ibituze nyine, nk'uko McDonald's tubizi ko icuruza ibintu by'ibituze, amandazi, capati, n'ikindi ibituze nyine byiberaho. No Juice WRLD muraperi Juice WRLD we bavuga ko yahoze akora muri car wash, aho yozaga imodoka, yari umunamba just tubira aho ngaho bisanzwe. Noneho Lil Uzi Vert we bavuga ko nyine nacuruzaga ibintu by'ibituzi, acuruzaga ibintu by'amandazi muri quartier ahiwabo. Central C umuraperi ukizamuka avuga ngo ko nago arafatisha, nabonye ejo bundi ari muri gari ya moshi ahantu muri Japan, mbona hano ntibanamumenye ko ari umustar, bigendera nyine tumuri yicaranye n'abantu nibatamenye ko ari umuntu w'umustar nyine. We bavuga ko yahoze acuruza nyine utuntu tw'udukweto hano hafi aha ngaha mu mujyi wabo, nayo babona aracuruzaga ibintu by'ibisnakers muri downtown iwabo. Bo dusimbuke kuri J Cole we ndabona ari n'umucuranzi wana, we yacurangiraga ku mihanda. J Cole ibisanzwe niko kazi yarazwiho. Post Malone yakoraga muri Uganda, navuga muri imwe muri supermarket yacuruzaga ibintu bijyanye n'inyama z'inkoko, ari we wazigemuraga. No tujye kuri Kendrick Lamar my friend, abaniga baravuye kure nuko babonewe babiyemera babiryaho. Abaniga barakoze. Kendrick Lamar avuga ko ngo yari umusekirite, ari security guard ku bipangu byamwe mu bakire nyine, yakoraga company yarindaga ku bipangu by'abakire bamwe na bamwe. Bo tujye kuri Cardi B twahoze tuvugaho tugarukaho. Cardi B yahoze ari umusweeper, yabyinaga ibimasuro mu tubari two muri Texas, aho yamansuriraga rimwe na rimwe ajive iwabo filiya za Mexique. Noneho ku yandi makuru muraperi 50 Cent bavuga yuko 50 Cent avuga yuko yatandukanye n'umukunzi wiwe, bari bamaranye imyaka 2 bakundana bapfa $10,000 by'amadolari. Ngo uyu mukobwa ubwo bakundanaga yamugujije amafaranga, uyu Jamila yagujije 50 Cent, yasabye amafaranga boyfriend 50 Cent amwiryaho, aho yango nta n'igiceri cy'icumi yamuha ewana. Babari nabyo byahise bibatandukana, aho bavuze ngo 50 Cent agira imiri n'ingona mu mufuka nta kintu yakumarira,
baravuga ati je ntabwo namuhereza ibyo bihumbi 10 usibye n'ibihumbi 10 n'amafaranga 100 n'amadolari 100 namuha mbere yuko bavuga ngo ibiki n'ibiki ntabwo umuntu ngo naniga igifa gukira ngo itarahuye n'ibigeragezo byinshi rero umuniga bikari nayo mpamvu nta n'umugore w'isezerano agira kuko ntabwo 50 Cent yigeze ashaka kubera ubugona bwiwe agira mu mufuka. Noneho dusimbuke kuri Adela uyu mugore aheruka kuvuga yuko nta nzoga n'imwe ishobora kumufata ngo zimubashe. Urumva nyine no umusinzi wa danje umva umwe wakuje uyu muhanzikazi ubwo bitangarizaga ikinyamakuru cyitwa Daily Star avuga ko we ashobora kunywa rwose amacupa 25 karabaye kese ebyiri kese ebyiri za byabiyoga binini wala ebyiri azimenamo umwe ngo akaba arazihigitse negera inzoga n'imwe yamufata. Ahangaha yavuze yuko anywa amacupa 24 ya wayini mu ijoro rimwe kandi nasinde. Umugore ko afite agatuza wana kandi uyu Adela yigeze no kuvugwaho yuko ari umwe mu bantu babaswe no kunywa amasigara menshi aho ewana tabo selection ewana ari umwami waryo ara selection ubuguwe nabaho rwose kwita bararoze. Uyu Adela tumuveho nanjye bavuga ngo Adela mukasini wala Dade yavuga Adela mukasini ya tusimbuke ku muraperi DJ Khaled. Aho umugore yavuze ati DJ Khaled no kumubona byubushye kuriya ngo ariko arirukanka cyane kurusha Ronaldo mu buriri. Bivuga ngo cyakoze abanyamerika n'urundi rwego waraye n'abajoka rwose. Ayavuze ati nimukite kuri size yiwe ngo muyibazeho ngo kuba afite uriya mubyibuho angana kuriya ngo uriya ngo afite umuvuduko urenze wa Ronaldo mu buriri. Bivuga ngo nyine Ronaldo mu kibuga umuvuduko afite niwo Khaled aba afite ku buriri. Ahangaha bivuze ubwo ubwo bibarukaga umwana wabo mu kwezi gushize arya no wakangaye man sinko wa gatatura umwana sinko wa gatatu man Khaled sinko azo umwana sinko wa gatatu agize kuko amungana n'umugore wiwe ngo ewana oya uyu mubazwi nyine kuri uyu mugore wiwe ni wa gatatu. Umugore yamushimangije bya ataratewa na Khaled ihana ni Ronaldo mu buriri. Byamacinga nka ya Messi ni Angara Messi ni Angara Messi Ronaldo DJ Khaled semane umugore akaba yabishimangiye yuko DJ Khaled ari umwe mu bagabo birukanka mu buriri afite umuvuduko nk'uwa Ronaldo mu buriri. Amayaga amakuru kiseshaho ko ari inuza reka ducumbikira ahangaha nk'ibisanzwe muri mu Gikari TV mwari kumwe na Neyidi nk'ibisanzwe nakagaruka. Gikari TV izamuka hejuru, like share subscribe byose ni by'ingenzi.